Reka nongere mbahe ikaze nshuti bakunzi ba EM Sport, nizere ko mukomeje kugenda mumererwa neza umunsi ku wundi. Rero twaje twambaye ibintu byinshi bitandukanye kugira ngo tubashe kugenda tuba driving ku makuru ya sport agiye atandukanye umunsi ku wundi. Nizere ko rero mukomeje kugenda mumererwa neza uko ibihe bigenda bitambuka. Rero nizere ko namwe muri kugenda muryoherwa n'ibintu byose biri kugenda biba. Kano kanya rero ndaje kugira ngo dukore icyo bita special Rayo Sport. Generic Dinyo ugarutse kugira ngo mugende muganira mu buryo butandukanye kandi bitse ku makuru agenda avugwa. Rero ku munsi w'ejo ngira ngo murabizi neza ko ekipe ya Rayon Sports twagiye tubagezaho live ku 5/5 ko ekipe ya Rayon Sports yahagaritswe, abayobozi bayo bahagaritswe. Rero kugeza kuri uno munsi ekipe ya Rayon Sports twari dutegereje ko icyo bita RGB ndetse na Ministeri ya Sport itangaza abayobozi ba ekipe ya Rayon Sports bashya. Bacha kugeza kuri ubu ngubu rero ikintu gihari nuko ko ekipe ya Sport rero kano kanya rwose imaje kubona abayobozi bazayobora mu minsi 30 b'inzuba cyuho cyangwa mu minsi nyine y'inzuba cyuho. Ubona wundi rero ni president Murenzi Abdara wari president wa Ferguson cyangwa wari ukuriye ishyirahamwe rya umukino w'amagare hano mu Rwanda. President Ferguson rero Murenzi Abdara niwe utowe cyangwa uhise bahisemo kugira ngo ayobore ekipe ya Rayon Sport dore ko yigeze kuyibera president ubwo banatwaraga igikombe ubwo yari meya n'ubundi w'akarere ka Nyanza. Murenzi Abdara wigeze kuyobora ekipe ya Rayon Sport mu mwaka w'2013. Icyo gihe ekipe ya Rayon Sport yatozwaga n'umutoza bitaga Didier Gomez da Rosa. Icyo gihe ekipe ya Rayon Sport yari iri mu karere ka Nyanza, niwe yari president wa ekipe ya Rayon Sport. Ubwo rero yari na meya w'akarere ka Nyanza Murenzi Abdara. Icyo gihe ekipe ya Rayon Sport itwara igikombe cya shampiyona, Murenzi Abdara n'abari bafatanyije ekipe ya Rayon Sport yahereye ku mwanya wa nyuma itsinda igera ku mwanya wa mbere. Ubwo bivuze ko yahereye ku mwanya wa 14 dore ko ama ekipe yari 14 dore ko ku munsi wa mbere wa shampiyona ifungurwa yabashije ko yatsindwa na ekipe ya Mukura Victory Sport mu karere ka Huye. Ubwo rero ekipe ya Rayon Sport yakomeje gustragoringa, ikomeje kwirwanaho birangira ihere ku mwanya nyine wa 14 igera ku mwanya wa mbere. Agashya karaho ngaho cyangwa agahigo baciye nuko imyanya yose guhera kuri 14, 13 kugera kuri 1 bayiciye iyo myanya. Ubwo rero Murenzi Abdara niwe watorewe cyangwa niwe wahawe inshingano zo kuyobora ekipe ya Rayon Sport mu gihe kingana n'ukwezi n'iminsi 30 mu gihe ekipe ya Rayon Sport igomba kuba yatoye iyo bita komite. Rero Murenzi Abdara nyuma yuko n'ubundi ekipe ya Rayon Sport izamo bino bibazo hari byo yatangaza nyuma nibi byaje bivugwa nyuma y'ibibazo bimaze iminsi bivugwa muri ekipe ya Rayon Sport. Murenzi Abdara wayoboraga ikipe nyine akanayihesha igikombe cya shampiyona nyuma y'imyaka 8 yari imaze itagitwara, akanagura abakunzi ba Rayon Sport kudatatana. Murenzi Abdara yagize ati ejo bundi akimara kubona nyine bikano kavuye ati muri iyi minsi ibihe ikipe irimo ntabwo bishimishije kubera ko ukurikije ibibazo bihari, amakimbirane ahari, inyandiko za hato na hato n'inzego zitandukanye n'amatangazo agera mu bitangazamakuru ntabwo ari ubuzima bushimishije muri Rayon Sport. Abakunzi bayo bifuza ko yaba ari ikipe ishyize hamwe. Ubwo rero nibyo Murenzi yagiye avuga, yakomeje avuga ati yagakwiye kuba ari isoko, yagakwiye kuba iri ku isoko ishaka abakinnyi bazahatana n'izindi kipe zikomeye kuko uyu mwaka ntizasohoka kandi ni ikipe imenyereye kuza mu myanya myiza isohokera igihugu. Ubu hagakwiye kuba harimo gukorwa igikorwa cyo gufasha abakinnyi bazayifasha umwaka utaha mu kugaruka muri urwo ruhando, ariko uwo mwanya ntabwo uri gukoreshwa, ahubwo abantu bari gukoresha umwanya mu guterana amagambo no mu bindi bitandukanye ndetse n'ibindi byo gusebanya. Ubwo ni uko Murenzi Abdara rero yatangaje mbere yuko nyine bino bibazo byari byibasiye ekipe ya Rayon Sport. Yakomeje avuga ati yakomeje ku byo perezida nyakubahwa perezida wa Repubulika aheruka gutangaza aho abona ko imbere hari ibisubizo byiza. Ati nk'uko nyakubahwa perezida wa Repubulika yabivuze, ikibazo kiri mu biganza bya Ministeri ya Sport. Ndizera neza ko inzego z'igihugu cyacu yaba RGB yaba Ministeri n'izindi nzego zifuza ko Rayon Sport ikomera, abakunzi ba Rayon Sport bazanezerwa ku buryo igisubizo kitazatangwa kizongera kugarura Rayon Sport ikongera kuba ikipe nziza. Inama natanga nuko n'abakunzi ba Rayon Sport bagomba kudatatana, bakwiye gushyira hamwe kuko gutatana ni ugucika imbaraga nubwo harimo ibibazo cy'ubuyobozi. Abayobozi barahita ikipe igasigara. Ibihe nk'ibi bibaho, ariko iyo ibibazo bivutse ibisubizo biri inyuma biba ari byiza.
nayoboye ekipe ya Rayon Sports nyuma ndagenda, basimbuye nabo baragenda gutyo gutyo, n'abariho iki gihe bazageraho bagende, ariko Rayon Sports ntayizajya. Undi Murenzi Abdallah rero nibyatangaje nyuma yuko ibyo bibazo nyine byari biri muri ekipe ya Rayon Sports yabonaga byugarije abakunzi ba ekipe ya Rayon Sports, kandi koko ukabona ko ibyo Murenzi Abdallah yavugaga nyine koko biraje birakemutse, ibintu bigiye mu buryo bwo. Rero abantu benshi bati ese Murenzi Abdallah bimeze bite, kuki yahawe kuyobora ekipe ya Rayon Sports kandi n'ubundi ayobora Ferguson cyangwa ayobora Amagare gusa? Murenzi Abdallah navuga ko ni umwe mu bantu bamenyerewe hano muri siporo nyarwanda, ndetse yigeze no kuba umuyobozi, ariko mwabonye ko no muri Ferguson yaje ibintu akabishyira ku murongo. Rero Murenzi Abdallah wari meya w'akarere ka Nyanza kugeza kuri ubu ngubu yahawe kuyobora ekipe ya Rayon Sports mu gihe cy'iminsi 30, ubwo ni mu gihe cy'iminsi 30 uhereye ku munsi w'ejo ku itariki 24, ikaba ifite inshingano nyine zikurikiye. Ino komite rero yazabafashijwemo n'ubita Twagira Yezu Tadeyo. Tadeyo niwe uzaba ugize komite. Tadeyo rero nawe mugarutseho, Tadeyo nuko ari umwe mu bantu bari vice perezida wa Sadate, cyangwa bari kumwe muri komite ya Sadate yacyo gihe, ariko we aza kwegura hashize iminsi mike. Ubwo rero Tadeyo asimburwa n'uwo bita Muhire Jean Paul. Ubwo rero Tadeyo nta ruhande na rumwe yarabagamiyeho muri bino bibazo byose, ntiyari ari mu ruhande rutavuga umwe na Sadate cyangwa n'ubuyobozi bwari buriho. Rero kugeza kuri ubu ngubu Tadeyo niwe wagizwe umwungiriza wa Murenzi Abdallah, ndetse n'uwo bita Maitre Nyirihirwe Hilary niwe bo. Rero aba bantu uko ari batatu bose ibyo bahawe cyangwa inshingano bahawe zimeze gutya: kunoza amategeko y'umuryango no kuyahuza n'itegeko rigenga imiryango ya leta itari iya leta, gushyira inzego z'umuryango ziteganywa n'amategeko kuzishyiraho, gukurikirana umunsi ku wundi ibikorwa bya Rayon Sports Football Club, gutegura imbonerahamwe n'ingengabihe y'umuryango n'ibikorwa byayo, gushyira ubu buryo buboneye bwo gukurikira imikoreshereze y'umutungo w'umuryango, gucunga umutungo w'umuryango mu gihe cy'inzubacyuho. Dore ko nyine ubu ngubu bari mu gihe cy'inzubacyuho, byasinyweho n'ukuri RGB nuwo nta wundi nyine si wo RGB wo bita Dr. Kaitesi Yusta kabisa. Navuga ngo ni umwe mu bamama banadusobanurira ejo bundi turi mu kiganiro n'itangazamakuru, ukabona ko nyine ibyo basobanura abantu bose bagiye babyumva ho kimwe. Rero nibyo ngibyo navuga ngo kuri Rayon Sports abafana bo biruhukije, navuga ngo abafana biruhukije mu buryo buteye ubwoba. Abafana bose ubonaga ko haba abari bari ku ruhande rwa Munyakazi Sadate ndetse n'abatari bari ku ruhande rwa Munyakazi Sadate, ubwo navuga ngo bari ari nyine ku ruhande bose urabona ko bagiye nyine biruhutsa, bavuga bati ntacyo batadukoreye, bavuga bati rwose ibintu Ministeri ya Siporo ndetse n'abakuriye RGB badukoreye, navuga ngo ni ibintu byiza cyane, kubera ko ni ibintu bidukoze ku mutima kandi bibona ko ari ibintu bizadufasha haba uyu munsi cyangwa ejo. Ubwo rero navuga ngo haba kuri Twitter, rero kuri Twitter na kindi cyagiye kigarukwaho ni comment z'abafana benshi cyane bagiye bagaragaza nyine uburyo bishimiye iki gikorwa, bavuga bati nta ubudasa, nta kuntu twavuga ngo ubu ibintu bimeze neza cyangwa nta kuntu tutashima bino bintu, ati rwose ibi bintu biratunyuze. Rero abagiye baca ku nkuta za RGB, ubwo ndavuga kuri ku nkuta za Twitter, bagiye bagaragaza ibyishimo bidasanzwe, bagaragaza uburyo ekipe yabo bayishyize mu maboko meza, bagaragaza uburyo ekipe yawe rwose ubu ngubu igiye gushayininga kurenza na mbere, bagaragaza uburyo nyine ekipe yabo ari ekipe bagiye kujya babyaza umusaruro kandi ari ekipe bagiye kongera kwiyumvamo. Barati RGB turabashimiye cyane, mwakoze akazi gakomeye cyane, ni ukuri ko Imana ntacyo twabashinza, kandi uburyo muri kugenda mutwereka ko muturi hafi natwe ntituzabatengwa. Abandi bati rero turashimira RGB cyane cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika nawe wabigizemo uruhare kugira ngo iki gikorwa gikemuka. Abandi bati turashimira cyane Ministeri ya Siporo ibifatanyijemo na RGB, kuko ni bamwe mu bantu bagaragaje ko baturi hafi kandi bigenda neza. Abandi bati bakavuga ati reka dutegereze turebe niba nubwo Abdallah abaye muduha akaba ari utuyobora, kuko yagiye agaragaza impinduka muri ino ekipe kandi bigenda bitanga umusaruro. Ubwo rero kugeza kuri ubu ngubu nta kindi gihari, nuko nyine haba Murenzi Abdallah ndetse na Batade nibo bantu nyine ubu ngubu bafite ekipe ya Rayon Sports mu nshingano. Ubwo nuko ibaza tukareba se ekipe ya Rayon Sports nyine izayoborwa nande muri no minsi 30 iri imbere. Rero kugeza kuri uno munota ekipe ya Rayon Sports iratwekanye
ubwo ikintu kijya gukurikiraho nuko nyine hagomba gukurikiraho bamwe mu bakinnyi bagiye kugura mu bayobozi bagiye kugura abakinnyi nyine hagomba kubaho kwiyubaka kwa ekipe kugira ngo ibintu bigende neza. Gusa ubona ko impande zose abafana bose urabona ko babyishimiye kubera ko rwose ubona ko bari kugenda bishimira uburyo Murenzi Abdallah ariwe utorewe kuba yagirwa icyizere cy'inzuba cyuho y'iminsi 30 kugira ngo abe ayoboye ekipe ya Rayon Sports. Rayon Sports rero yaherukaga igikombe cya shampiyona, navuga ngo nyuma y'igihe kinini yari cyarakibuze nyine igihawe na Murenzi Abdallah 2013 ubwo yari iri mu karere ka Nyanza ari Murenzi Abdallah na Didier Gomez da Rosa bakihesheje rwose. Ubona ko rero ni ibintu byiza ku bafana kunzi ba ekipe ya Rayon Sports, ubona ko bagiye babyishimira ari benshi batandukanye. Yari EM Sport TV, yari Eric Dinho, dusubire ku munsi wejo.